Victoire tugize, ni intsinzi ku Banyarwanda kwakira irushanwa nk'iri. Nubwo ikipe yacu navuga ko ititwaye neza nk'uko twabishakaga, ariko ntabwo abana navuga ngo baratsinzwe kubera ko batari bashoboye, ahubwo nk'uko abantu bose babyiboneye, nk'uko na nyakubahwa Minisitiri w'Umuco na Siporo nawe yagerageje kubireba, harimo ikibazo tugifite cy'abantu bakina muri, navuga, catégorie zitari izabo. Ariko nk'uko mwabibonye, nk'uko ejo nabwo mwabibonye, ibi bigiye gukurikiranwa. Navuga ko tubuze amahirwe yo kuba twabona umwanya wa gatatu washoboraga no kuba watuma dusohoka, kuko nibakurikiza amategeko, bagakurikiza navuga ibipimo ngenderwaho, aba bantu badutsinze ntabwo baba bagisohotse. Kandi nzi ko Fédération Internationale hamwe na Confédération Africaine, nk'uko perezida wa CAB yari ari hano yabibonye anabyifuza, ashaka ko uyu muco ucika, umuco wo navuga wo gukinisha abantu batari muri catégorie imwe, kuko usanga nk'umuntu ashobora kuvuna umwana wari ufite navuga imibereho myiza yo guteza imbere umukino we, ugasanga agiye azira, navuga, abantu bakuze kandi atari ngombwa muri uyu mukino. Numva rero ubundi intego y'iki gikombe ni ukuzamura abana, tukazamura impano. Ni nacyo Fédération Internationale iba ishaka kugira ngo tugire umukino mwiza tuwuhereye.